Nejejwe no kukuramutsa kandi nkubwira ngo ugire amahoro y'Imana muri kino gitondo. Muri twiba turi uyu munsi, Imana iguha umugisha kuri uyu munsi wa gatanu. Imana ikugendere mu buryo budasanzwe. Reka nkubwire ngo shalom cyangwa se habwe umugisha. Iyo niyo ndamukanyo yacu nk'uko tubimenyereye twese. Reka rero dutangire dusenga turyose mu ijambo rivuga ngo isoko y'imbaraga zacu cyangwa se z'abana b'Imana. Turasoma ijambo dusanga mu ba Filipi igice cya mbere umurongo wa 13. Ijambo rivuga ngo shobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Haleluya. Iri ni ijambo Pawulo yabwiye itorero ry'Abafilipi, arababwira ngo shobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Niwe ushoboza, niwe ushoboresha byose mubona. Haleluya. Ya rero nimba isoko y'imbaraga zawe ari muri Yesu, uri umuntu udatsindwa, uri umuntu utagomba kunanirwa. Kristo niwe utarananiwe. Igihe cyose ugiye kunanirwa, jya wibuka ko ufite imbaraga muri Yesu. Iri jambo ndarikunda, riri muri Zaburi ya 28 umurongo wa 8. Uyu mwanditsi yaravuze ngo Uwiteka ni imbaraga z'abantu be, bamuhungiramo akabakiza. Sifa kwake Mungu. Yohana avuga ijambo rikomeye, Yohana wa mbere 4:4, aravuga ngo bana bato murabe Imana, ba bandi mwarabanesheje, kuko uri muri mwe afite imbaraga kuruta uri mu bisi. Twibukiranye imbaraga ziri muri Yesu. Oh haleluya. Ni imbaraga zitegekana urupfu. Ubundi abantu baho bakagira imbaraga, bakagira amazina akomeye, ariko bagera imbere y'urupfu bagatitira. Ariko niwe mugabo wenyine wapfuye arazuka mu bapfuye. Haleluya. Kandi atangaza mbere yuko azazuka, abwira abantu ngo nzapfa ariko nyuma y'iminsi 3 nzazuka. Ni umugabo ufite autorite ku rupfu. Uyu Yohana yamuvuzeho nanone, aravuga ngo mbere na mbere hahozeho jambo, jambo yari Imana, nta cyaremwe kitaremwe nawe. Yohana wa mbere mu butumwa bwiza. Jambo yavugaga yari Kristo, mbere na mbere yabayeho. Niyo nkwibutse ngo aho tuvoma imbaraga, oh Jesus, mega igitono kidasanzwe. Mbere na mbere hariho jambo, jambo yari Imana, nta cyaremwe kitaremwe nawe. Uwo jambo rero ni Yesu. Yesu yabayeho mbere. Iryo rirashimishije. Yabayeho mbere y'abahoze, yabayeho mbere y'ibi byorezo twumva, yabayeho mbere y'ibiguca intege, yabayeho mbere y'imigambi y'ababisha bawe. Oh Jesus. yabayeho mbere, yabayeho mbere, yabayeho mbere. Mbere na mbere hahose jambo, nta cyaremwe kitaremwe nawe. Mbere na mbere hahose jambo, nta cyaremwe kitaremwe nawe. Mbere na mbere hahozeho jambo, nta cyaremwe kitaremwe nawe. Ndagira ngo muri kino gitondo tujya gusenga, ikiguteye ubwoba ukibwire ngo isoko y'imbaraga zanjye yabayeho mbere. Impamvu yabayeho mbere ni ukugira ngo ibyo byose bizaze nyuma. Oh haleluya. Yabayeho mbere. N'imbaraga bibanjirije byose bisobanuye ngo ufite imbaraga ziza mu ba mbere. Nibutse umunsi abigishwa bifungiranaga mu cyumba cyo hejuru, mu gihe bari bifungiranye agiye kubasanganira ngo aca, haleluya, bari bafunze imiryango n'amadirishya, ngo arangije aca mu rukuta basanganira. Bajya kubona babona arahagaze, witwa Tom warahakana ngo ntabwo ari Yesu. Yesu ngo amwereke inkovu mu kiganza, aramubwira ngo Tom, ni iki kiguteye guhakana? Oh Jesus, haleluya.
Tom ngo arapfukama aravuga ngo mwami wanjye kandi imana yanjye, uyu mwami wacu kandi imana yacu afite inzira zirenga ibihumbi, ari hejuru y'ibintu byose, niwe mbaraga z'itorero, niwe butsinzi tugendana, niwe gakiza tugendana. Bibiliya iravuga ngo twakijwe kubw'ubuntu kubwo kwizera Yesu Kristo. Iyo tumwizeye tugakizwa, tugahindukira ubuzima bwacu. Haleluya! Ubuzima bugahinduka bushya, ubuzima bugahinduka ubw'imbaraga, ibintu birahinduka. Reka nkubwire inshuti yanjye ngo uyu munsi wa none, muri kino gitondo, mbere yo kujya mu kazi, mbere yo kugira ikindi kintu ukora, muri iyi twibature turimo dusenga, nanjye ndagira ngo uzamure ibyiringiro byawe muri Yesu. Ndagira ngo uvuge ngo ndakomeye, ndi umunyembaraga. Sinzi ibyagukubise hasi ejo hashize, ariko uri umunyembaraga. Sinzi ibirimo bikubwira ko uri umunyantege nke, iyo ntangaze ngo uri umunyembaraga. Sinzi imyambo mwanzi yakurashe, ariko uri umunyembaraga. Sinzi ibyagukamuye, ariko uri umunyembaraga. Sinzi byinshi bitandukanye, nje gutangaza ngo uri umunyembaraga, uri umunyembaraga. Uyu mwami wawe afite imbaraga, uyu mwami wawe afite ububasha. Iyo avuze biraba, iyo yategetse birakomera. Isi yuzuye icyubahiro cye, ni umwami w'abami. Haleluya! Atwikiriye ubuzima bwawe, atwikiriye imibereho yawe, atwikiriye imivugire yawe. Ntutinye, ntuhagarike umutima. Uwiteka asutse amavuta adasanzwe, yohereje imbaraga ze mu mwuka wawe, yohereje imbaraga ze mu mubiri wawe, gutwika imigambi yose byakurwanyaga. Ndagira ngo uzamure ibyiringiro muri Yesu, uvuge ngo ndi umunyembaraga, ndi umutsinzi no kurushaho. Baryo jambo utangaza, ndabizi ko ari amagambo akubwira ngo uri umunyantege nke. Nje gutangaza ko uri umunyembaraga. Hari umugabo wibonye nk'umunyantege nke, umugabo bita Gideyoni, abwira Imana ngo jewe ndi umunyantege nke, ndi umwana muto. Iramubwira ngo ntuzatinye. Haleluya! Yeremiya imukoze ikararyaga ku munwa, iramutuma aravuga ngo ni umwana. Iramubwira ngo ntuzabatinye, ibyo nzaguha kuvuga ari byo uzavuga. Hoya witinya, witinya aho ujya hose. Nimba ugiye no gusaba akazi, ugende wizeye ko uri umutsinzi. Oh, haleluya! Nimba bakubwiye ko bakuroze, genda nk'umutsinzi, nk'ugiye gutsinda uburozi, niwe ukugiraho ububasha. Ibintu byose genda nk'umunyembaraga. Imbaraga zacu zirava mu Muremyi, ngo mbere na mbere hahozeho Jambo, ngo nta cyaremwe kitaremwe nawe. Ibintu ushobora kubirema bikabaho bivuye mu mbuto z'akanwa kawe. Ibyo wivugiye ubwawe bishobora kugira ikintu bikora, ndetse bishobora kugira icyo byangiza. Ndagira ngo uzamure ibyiringiro byawe, zamura kwizera kwawe, zamura amagambo yawe. Amagambo uvuga niyo akugira uwo uri we. Biravuga ngo ibyo avuga, haleluya, nguko atekereza niko ari, ndetse n'ibyo uvuga bishobora kugaragaza ko uwo uri we mu bantu. Ndagira ngo utangaze ko ugiye gutsinda, utangaze ko ibyaha bikuvuyeho, utangaze ko ubaye umunyembaraga, utangaze ko wuzuye imbaraga z'umwuka, kuko Umuremyi wacu arahari. Utangaze ko ibitariho biriho. Ijambo ryatubwiye ngo yari ariho Jambo, nta cyaremwe kitaremwe nawe. Ndakuremera ubuhamya bushya, ndakuremera imbaraga nshya. Kino gitondo ugendere mu mbaraga, ugendere mu mavuta, ugendere mu butsinzi, mu izina rya Yesu Kristo rihambaye. Data, urakoze kugize neza, urakoze ko witamuruye. Izina ryawe Yesu rishyirwe hejuru. Amen. Imana iguhe umugisha we tubanye muri twibature. Ndagira ngo usubiremo aya magambo. Vanga umwami Yesu, ngushimye ko wangize umunyembaraga, ngushimye ko ndi umunyacyubahiro, ngushimye ko ntagomba gucika intege. Nambaye imbaraga ku byandwanyaga, ngiye kubitsinda, ngiye kubitsinda mu izina rya Yesu. Amen. Mpisha mu maraso yawe, mpisha mu cyubahiro cyawe. Amen. Data mwiza, nyambika umwambaro w'icyubahiro cyawe, nyambika ubwiza bwawe mu izina rya Yesu. Aho ngiye hose, aho ndibwirijwe hose, nirwa n'umugisha wawe.
amen. Kavuga ngo imana iguhe umugisha, ugubwe neza muri byose, ugire amahoro y'imana. Shalom, bye bye. Turongera muri repeat y'umugoroba, umunsi wa gatandatu tugira repeat. Shalom, bye bye. Yeah, bye bye.